Muganga yambwiye ko nimbona amafaranga 420,000 na bine n'ibiceri ko bagishiririza ku tariki 7 z'ukwezi kwa gatatu. Uyu mubyeyi yitwa Uzayisenga Alphonsine wo mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda avuga ko mbere yuko agira imanuka ibirito rikamugwa mu jisho yari umucuruzi yifashije aho agiriye ibyago yakoresheje amafaranga yose mu kwivuza kugeza aho amafaranga amushizeho nk'uko abivuga. Huye n'ikibazo cyo kugwa akabuye kagwa mu jisho, jisho ndivuza bigera aho ubushobozi ndabubura. Ndivuza mu gihe nivuje mfite amafaranga baramvuye kandi ndakira. Aho ubushobozi bwanjye bugarukiye nibwo indwara yongeye kugaruka. Nivuje mu bitaro by'amaso barambaga, bambaza inshuro enye, baramvura, baza gufata inyama yo ku jisho bayohereza ibutaro, basanga ni kanseri. Naramvura i Kanombe, CHUK nagiyeyo, uwa Faisal nagiyeyo, baramvura nyina w'ubushobozi bushiriye, nibwo mubona uko byahise bibyimbagana ku nguko. Ijisho ryavuyemo nyuma yo kuvamo nibwo habyimbye ku nguko. Ubushobozi nyine burangiye, kirongera kiragaruka cyane ko bari bamvuye hakize. Ubu na ejo bundi numvise ndembye njya kureba muganga. Muganga ambwira ko ngenda ngashaka amafaranga, namara kubona amafaranga nyine nkaza nkishyura hari i Kanombe, bakambaga cyangwa bakanshiririza ngakira. Mu by'ukuri rero ayo mafaranga ntayo mfite, kugeza iyi saha nta mafaranga mfite kuko amafaranga yarashize. Nari umucuruzi, nacuruzaga nkahaha, nkarya, nkivuza, n'abana mu rugo ku ishuri. Ni ibibazo. Abanagiraga ngo umuntu waba unyumva. Naragerageje mu bushobozi nari mfite. None ubu isaha ntabwo nshobora kubona n'amafaranga ngeza kwa muganga, kandi ureba ukuntu meze. Ntabwo nshobora kubona amafaranga atuma mbonana na muganga ngo wenda narebe ikibazo mfite. Iki kibazo kiri hano ku jisho, niko no mu kanwa hafashwe, kugira ngo mbonane na muganga ni ikibazo. Ubu aka kanya tuvugana nta mafaranga mfite, kandi uburwayi niko buri kuzamuka. Akomeza avuga ko ngo kugira ngo avurwe ubuvuzi bwamubwiye ko hakenewe amafaranga angana n'2,424,045 ngo ikibyimba kiri ku jisho rye ngo kibashe kuba cyashiririzwa, ariho ahera asaba ubufasha kubagira neza ngo ayo mafaranga abe yaboneka ahabwe ubuvuzi. Ndamuheruka muganga banyujije muri skaneri bambwira ko bazanshiririza ku tariki 7 z'ukwezi kwa gatatu. Bambwira ko ngomba gushaka 424,000 n'ibiceri, mba gushaka amafaranga 420,000 ko byamfasha bakagishiririza kikagenda. Nta bushobozi rwose mfite, n'ubwo kugera i Kigali ntabwo biba byoroshye. Nkaba nsaba inshuti, abavandimwe, umuntu waba uri kunyumva wese akaba azi ukuntu umubiri uryana yamfasha rwose, kareba ko nagera kwa muganga. Nuko uwaba afite inkunga y'amasengesho ya intera, uwaba afite amafaranga nawe akamfasha mu bushobozi bwe yaba afite, ko ayo mafaranga nayabonye najya kwa muganga, ayo mafaranga nayabonye nabaho nkabona n'icyo gikoma, nkabona n'iyo sukari, nkabona n'ayo matiki ava Icyangugu kugera i Kanombe, kuko ubu burwayi bwanjye buvurirwa i Kanombe. Kugira ngo mve rero mu rugo mve Icyangugu kugera i Kigali nabyo ni ibintu bingoye cyane. Kuba ari mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe kandi yari yifashije na mbere ni bimwe mu bituma atabona inkunga y'ingoboka, ariho ahera asaba umugiraneza wese wifuza kumufasha kuba yakoresha uburyo bwa mobile money kuri nimero ibaruye ku mazina ye ya Uzayisenga Alphonsine. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.